atabona maniga yanjye acaruhinga nyuma nyirakarimi kabi yatanze umurozi gupfa GPS muri Blackberry The Marsh Mampa The Ben Dore Tumurambo tambura kuva nashona ko utari umwere uri nkora maraso niherike inkuta zarahirimye ntashe nidaturika narimbo hiy'ibyaha naro kuzaribukana na Mesia sinigeze kitambika kababa tahubwo rapo yimbaga imvukiramo imihanda kicukiro ndacyarimo izina ni Marshali naryitiriwe ukihebe tagatinyishira ku nkende kuba kivanwa ku ntebe style nziza abacarutsi iminworo yasamye nk'inzugi zo mu kiriziya mwimana mushirarungu sinagotwa my sister Jenny rest in peace brandy Oh what a siwe nanje niho nzagwa murazirikana ibanga wambwiye uti uzirinde ibikatsi nk'ibyo imwe bikugira ishyamba bigaranira kuguta ihodi iyo hodi wumva ubuzima bwaho ndakeka n'ahandi wabusanga wasanga abana bababajwe umujinya n'agahinda ibyo nibyo bibaranga kugwanguza kwaho ni gonke nike babaye amatungo aragirwa nta musore nta musaza nta cyubahiro kibayo ndavugaho umusaza kubitwa zirinda kubera inzara yarihaye ubwo si ubuzima urutonde rubaswa Ninirimbira kabasima Kuchime mututkumva Ninishimye zisiritse Urutonde rubaswa Ninirimbira kabasima Kuchime mututkumva Ninishimye zisiritse Nigeze ku rutugu rwanjye Marshali niryo navukanye First birthday yanjye yabaye inteko zicaye Gushaka ishuri nabanje kujya urukiko Birote yasanze ishene Nari mfite repesaje Nibigeze bambwira mu ayene Nibuka ipisesemu nasize zarasose Surface nyibona impande zose Kugira ngo nibagirwe ibyahise Bintera kwijuta umuhari Nk'umunuko wawe se yuzuye Imbere y'Imana njyewe ndi umwere Mwabikoze nta gahunda Ari free mwifitiye mu minota icyenda Mvuka ndi Marshali Kalendari barahinduye duranya ngera 18 di hutsa cyo kiro senta mbasha kwigeza aha kese ni ribenga baryiga murafitwe nawe bitababaza muri twe n'ukuri kose dufata umunsi tukibuka maniga yacu yapfuye yose ku mirongo ntarengwa itukura ndavuga uwazeri zifatiye runini abagendera mu gicucu cyanjye barota PM bakabyuka bishyura iherezo ry'umufungo si kofi ntacyo nibahora ne potigadi nta wa lifegadi njye mvuye mu iribi ry'abazima itumanaho GPS muri Blackberry shona pisto zishenye ku matebo urutonde rubaswa Ninirimbira kabasima Kuchime mututkumva Ninishimye zisiritse Urutonde rubaswa Ninirimbira kabasima Kuchime mututkumva Ninishimye zisiritse Ubuntera nicyo nahunze kwa bibinga bya nyundo Winteganya ahubwo ndengera Ibyo wiratana bitazakwiyoyokana Ntazahindukira numva ngo wabaye umutindi Umva imiridi y'igihomora mwicura burindi Nicyakinduzi nticyigeze gihinduka kiracyakurenze Ibikatsi mwica mutarema Mwakuye abana imitima Umwana nk'uwo ababazwe azakurana ubugome Adidas ku bikatsi Gangster nk'uwo arangwa no guhora kuri bandireti Ikaba ari intandaro abagome bamugirira Uwo bamwitaga gihana Musango cya Rukanga bayombe yamwanze urunuka kuva kera dore ko yari yarigize rwa runkuberi kiranga cya rugarika ku bwa gahindiro yari umukuru wabo nubwo yapeswe ngo atisiga iraso rye agakurikiza inama y'abakuru akanga karenga ku muco agahemukira abavandimwe nawe ntabwo byamuguye amahoro iryo ryari ibanga rikomeye ry'abakurambere iryo umwana atamenye ataraganiriye na se hembe ryanjye rizaba impamba y'ubuzima The Marsh Mampa izina ry'ipeti ku mucarutsi wa ibyanjye kugeza mpfuye ijoro riguye ingoma zikubitwe maze ranke ninirimbira kabasima kuchime mututkumva ninishimye zisiritse urutonde rubaswa ninirimbira kabasima kuchime mututkumva ninishimye zisiritse Tata, mama, guhaye inzoga uzama amata Uzandinda abagome n'abagambanyi Uzame guhahira hepfo y'akayira na ruguru y'akayira Aho abandi baburiye Quick Records